Yes, miro, bo aya rero turebe iyi AutoCAD D1007. AutoCAD 2007 urabanza ukayifungura double click igafunguka. Imaze gufunguka ikintu cya mbere ni ugusettinga inite ugiye gukoreramo. Inite rero uca muri format unit ukareba meters, hanyuma ukareba n'imibare itatu inyuma ya Kristo, ni ukuvuga ngo ni precision yo kugera kuri milimetero. Iyo ibyo birangiye aba ari ugira ok, initi settings, ubwo ngubwo bindi aba ari amahoro. Hanyuma ugomba kubanza ukamenya aya mameni, iyi ni bare duti cyangwa bare y'amameni. Mbese ibikorwa bitandukanye bikorerwa muri aya mameni. Hanyuma muri file ushobora gukoramo new, nk'uko no muri Excel cyangwa Word ushobora kugira new file, ibintu nk'ibyo. Ndakwereka ibikoreshwa cyane, kuko harimo n'ibindi tuba tudakoresha. Hano ushobora gusavinga cyangwa savers, niba ugomba guhindura izina. Ahandi handitse plot uhakoresha iyo ugiye kuyimprima. Hanyuma muri edit ushobora gukatinga ikintu, ushobora gukopi ikintu, ushobora no gukopia with base point. Ibyo nabyo ubwo tuzabigeraho tumenye ngo gukopia with base point niba bimeze gute. Ushobora copy link ntago tuyikoresha cyane, bo ushobora gupestinga nyine, ni paste urabyumva. Hakaba n'ikindi cyitwa paste to original coordinate, ubwo icyo nacyo tuzakigeraho kimenya, ariko nayo ni paste y'ubundi bwoko, aho ushobora gukopia ikintu cyari kiri muri fishi imwe wajya kugipestinga mu yindi fishiye kikagwa mu mwanya wa coordinate zacyo. Tuvuge wenda wakoze nka fosse zo ku Kanyaru zifite coordinate, hanyuma uzikorera muri fiche yazo. Urangije ukora wenda na bize yo ku Kanyaru, noneho ugashaka kubishyira ahantu hamwe, wenda ukavuga utereka copy fosse nyi pasting muri fiche ya bize, ubwo ugira copy, hanyuma ukaza kugira ngo paste to original coordinate, iraza ikagwa aho yakagombye kugwa. Bo hari iyo view nkanga tuhakoresha cyane cyane kuri ahanditse viewport. Ibyo nabyo ni uburyo bwo gusetinga urupapuro cyangwa format uri bukorereho. Habamo insert. Insert rero uri gukora drawing yawe ushobora kwenseramo ibindi bintu bitandukanye nk'amafoto, cyangwa se kwa kundi wenseramo nka logo ya company uri gukorera, ucano muri insert. Ifoto iri hehera ya bo, tuzabigeraho tuzabireba, ndabona nari guhita mbibona uwo mwanya. Hariho muno rero n'ahantu hitwa format. Format naho ushobora guhindura ubwoko bw'amapoe, ni ukuvuga kwa kundi tuba dufite nk'amapoe ya topo. Hari donc akamenyetso kakaza ari akadomo ari agasaraba se ari ugukuba, ibintu bitandukanye. Nko kubyibuka twanahakoreye twanahasetinge dutangira twanahasetinge unity. Ushobora no kuhahindurira ubwoko bwa cotation, urabibona aya ni ama cotation cyangwa dimensions. Ushobora guhindura ama cotation uburyo ari bugaragare, imibare ingahe inyuma ya kitso, ajye hejuru y'umurongo wo gukoteraho se, ajye munsi, ajye paralele. N'ahangaha ubikorera ugira ngo modify. Ibyo nabyo turaza kubigeraho, ubu turi gukora nka introduction. Hanyuma tuvuye kuri iyo format, hano harimo tools. Muri tools ushobora nka kintu kidukora cyane cyane, urabona nka palette, ushobora kubura ibintu bitandukanye birimo aya mabare ukabishaka muri tools palette. Mbo ikindi kintu gikunze gukoreshwa cyane wanakenera wowe nka ukora mu bintu bya maintenance, hano handitse inquiry. Ushobora kuhapimira area, tuvuge mwamenye kaburimbo, wenda te wagafata amapu akayaguha ukabareba ubuso bw'ikaburimbo mwakoze. Bon, ikindi kintu dukoresha hano, urumva ibintu byose ntabwo ariko tuba tubikoresha, kuko urumva dukora nyine nk'abafundi, ntabwo twakoze kosi yihariye ya AutoCAD. Hano rero urabona hari ubwoko bw'imirongo itandukanye, ibyo uri kubona ahangaha ni nk'ibyo turi kubona hano hanze. Bo hano ni hari umurongo witwa line.